ngo ni ukumufasha kuyiyobora no guhuriza aba Rayon hamwe kugira ngo inama y'inteko rusange izagende neza, amatora agende neza, kandi byose bikorwe Rayon Sport idahungabanye. Ariko se ubundi yahungabana gute, yahawe assurance ko ibirarane by'abakinnyi, by'ama recrutement n'ama salaire y'amezi 2, ukwezi kwa kabiri kwamaze kugeramo, bagomba kuyishyurwa bakayahabwa neza biturutse hejuru? Urumva hari ingorane zirimo se? Nta ngorane na Tereke nkeya. Wa mfura we. Ubwo rero ikindi gihari noneho cyagombaga guhita gikurikiraho kwari ugufata abari bazanye wa mushinga, urumva, wa Rayon Sport wari umaze iminsi usobanurwa ruvuyanga. Ngira ngo nacyo mwari mwatumiriye ba Claude n'abari gukora kuri uriya mushinga na ba Maître Freddy, bose nabo bari mu nama. Nibyo. Ubu rero ikintu kiriho, kuko urumva uriya mushinga wari nyine wari uwabo hakiriho ama team, sibyo se? Yego. Hakiriho ama team, wari uyiyi team y'abasaza. Y'abasaza. Ubu rero ikintu kiriho, basabwe ko bagomba gukomeza gukorana na rwa ruhande rwa Sadati, nabo bakumva ibitekerezo byabo kuri uriya mushinga, bagahuriza hamwe. Ariko amakuru ya nyuma numvaga avuga ko rwose baprovinze. Yego. Nta antagonisme kirimo muri Cyane, urumva birumvikana nuko kubisabwa ntago Urumva kugira ufite umushinga, ninde se wabyanga? Kugira nibura igice kivuga ngo hari abantu bafite ba nyiri ikipe, donc bafite uburenganzira muri ekipe, bafite imigabane muri ekipe, peut-être bashoramo n'imari, hakaba n'uruhande rw'abafana bafite uburenganzira bwabo, surtout kuri statut. Urumva ni ibintu nta muntu wabyanga, nta muntu wakwanga ekipe ifite aho ikura ubushobozi kandi mu buryo buhoraho, buri sustainable, bw'igihe kirekire. Nta muntu wabyanga pe. So ubwo rero twibazaga tuti ko ibintu byose bimeze gutya, Axel, hakaba hasigaye iminsi mike ngo y'amezi 2 ateganwa na federasiyo arangire, hasigaye iminsi ubwo 10 nka 12, amatora uteye icyumviririzo, birasa nkaho iyo nteko rusange ishobora kuzaba ryari? Inteko rusange bavuze ko izaba mu mpera z'umwaka, ariko ntibavuga igihe ngo baprécise, ariko hariho haragarukwaho mu mpera z'ukwezi kwa 11. Abona Kwizigira, ariko aya makuru nawe yayafiteho rwose. Aravuga iki? Arahuza nawe, ati iyo komite yahawe igihe kitarenze iminsi 10 kuba yashyize ahagaragara icyerekezo cya ekipe, hakabaho inteko rusange, hagashyirwaho ubuyobozi bushya. Nuko bimeze. Bivuze ngo bisobanuye ko mu minsi 10 iri imbere turaza kumenya ngo inteko rusange izaba ryari, izitabirwa na bande, fan club zemewe. Ni ikibazo gikomeye, murabyibuka ko habayemo ibibazo by'ama fan club ku bwa Jean Fidele. Hari fan club yahagaritse zitari zemerewe gukora kiriya gihe, zitari zemerewe kwitabira inteko rusange n'imyiherero. Kubera ko tuzi ibyangombwa, abataratangaga imisanzu nk'uko Bivuze ngo bisabwa, iki hazongera byose. kubaho précision surtout kuri fan club zemerewe kwitabira inteko rusange no kugira uruhare mu matora. Birumvikana rero ni ikintu gikomeye. Na nyuma y'amatora hazaba iki mu bijyanye n'iyi mishinga? Bivuze ngo nko hagati muri uku kwezi turimo fete, nka tariki 15, tuzaba twamenye neza gahunda yose uko imeze, amatora azaba ryari, bizagenda gute, ni bande bemerewe kwiyamamaza, ninde uziyamaza ahanganye nande, byose bizaba byagiye ku murongo. Ariko icyiza kirimo ni uko Rayon Sport izaba ifite ubuzima, iri gusurvivinga, imeze neza. Ubwo rero ikindi cyahise cyongerwamo ngo no kigomba kuzakorwa no muri statut ya Rayon Sport ni ukuzashyiraho inama y'ubutegetsi. Inama y'ubutegetsi. Board. Bayita board. Urumva ubwo hari naho byitezwe ko bamwe muri aba basaza twagarukagaho, abasaza b'inararibonye bo muri Rayon Sport, abenshi ariho bashobora no kuzisanga. Ubundi iyo nama y'ubutegetsi cyangwa se iyo nama nyine ya board ya Rayon Sport, ubundi muri statut ya Rayon Sport ngo ntihabagamo. Ako nako bakongeyemo. Ndibuka turi mu muhuro muri breakfast na minisita wa siporo na PS we, madame Nelly Ruvuyanga, numva twari kumwe. Ntabwo nari mpari, nari mu kiganiro hano. Wari mu kiganiro. Ntabwo wari kumwe na Rigani. Bari kumwe na Rigani. Abanyamakuru babiri, uwo bita Rugaju Rigani n'uwo bita Samu Karenzi, bahaye minisita Nyirishema message iri kiriya kandi biragaragara ko yifasheho sérieux. Baramubwiye bati nibyo, hari ibintu byinshi byo guteza imbere muri siporo y'u Rwanda pe, atari ko kujenjekera ikibazo cya Rayon Sport igahora mu magorwa, APR igahora mu magorwa, ngo ntiyagiye mu matsinda, ngo byanze, ngo byagenze gute, Amavubi ntagiye muri AFCON, ibi bintu binini. Nimubijenjekera ntabwo bizakunda. Biragaragara ko ikibazo cya Rayon Sport kiri mu biza ku isonga, kandi bari mu ngamba babiri. Tugiye mu makuru, ntabwo tuyisoje. Iyi Rayon Sport ifite mu match na Kiyovu, Axel yayikomojeho, twayikomojeho. Barimo amagambo yatangiye na Kiyovu Sport, tuyifiteho amakuru. Team news.